umugisha w'Imana, amahoro y'Imana no gufashwa n'umwuka wera bibane namwe mwese mukurikiraniza Bisoza TV. Turabasuje aho muri Iburasirazuba, Iburengerazuba, Amajyepfo n'Amajyaruguru, umujyi wa Kigali na gatatu y'abadiaspora, abantu mudukunda, abantu mwakwe subscribe, abantu mudahwema gutera comment nziza, abantu muhamagara umushumba visionnaire wa Bisoza TV. Imana y'amahoro ibaha umugisha kandi bishimire. Twongeye kunezezwa no kwakira umushumba ari buze kubibwira n'umuntu mukuru. Ikindi kandi tubashimira inkunga yanyu y'amasengesho, kubera ko canibaho kubw'inkunga yanyu y'abasengesho n'inkunga y'ibifatika mugenda mudutera. Imana ibaho umugisha n'ukuri, ntago twabura kubivuga. Reka twongere dushimire undi muntu ufata kanya agatira telefone kugira ngo arebe ibiganiro by'iza Bisoza TV, akaba adafite smartphone. Turagushimiye. Undi muntu turi buze gushimira muri iki kiganiro ni wa muntu ukurikirana ikiganiro akacyumva neza, agahamagara mushuma akamubwira ati mushu, twari turukumva byari byabaye byiza cyane, ariko muzadutumirire n'uyu muntu kugira ngo abisobanureho neza. Niyo mpamvu mu biganiro by'ubushize twabatumiriye abashumba, uyu munsi n'ubundi none tugare umushumba kugira ngo hari ubutumwa abafite amakane mugomba kumva. Reka rero tumwakire mu izina rya Yesu Kristo kugira ngo atugezeho icyo yaduteguriye. Muraho neza pastor? Muraho neza. Amahoro y'Imana bane namwe. Amen, amen. Tunejejwe no kubakira hano ku Bisoza TV. Muhawe ikaze kandi abayiza Bisoza TV baragukunze. Ubwo rero ubwo bagukunze, reka bongere bakubone ku mpamvu uyu munsi wa none wadupfunyikiye, wanapfunyikiye n'abakunda Bisoza TV n'abakurikiye mu izina rya Yesu. Ndabashimiye, nshimiye ubuyobozi bwa Bisoza TV, ariko nanashimira n'abakunzi ba Bisoza TV. Imana ibaha umugisha. Nitwa Pastor Claude Bimenyimana, ni umupasiteri hano muri iki gihugu cy'u Rwanda. Imana yahamagaye ndi mutoya, mfite imyaka 19, mu murimo w'Imana. Imana iramfasha, none saza, murabona ko ndimo nsaza. Navuga nka Dawidi, nari umusore none ndashaje, ariko sinari nabona umukiranutsi arekwa. Imana ishimwe cyane. Rero nagira ngo mbahe ikaze muri aka kanya ko gusangira namwe ijambo ry'Imana, nkuko maze kurihabwa, maze kunyakira, ariko nanjye ndabakiriye mu ijambo ry'Imana. Ndagira ngo mbere yuko dusoma ijambo ry'Imana riboneka muri Yobu, dusenge. Tugushimiye ijambo ryawe Mana, kandi tugushimiye ko wateguye abazaryumva rikabakomeza. Twebwe ntacyo twashobora, ntacyo twakora tutagufite. Paulo yaravuze ngo ushobozwa byose na Kristo imbaraga. Ngwino uduhe imbaraga rero, yabajye n'abakurikira iri jambo ryawe, imbaraga zawe zimanukire mu ijambo kugira ngo dukomezanye kubwa Yesu Kristo umwami wacu. Amen. Tugiye kuganira amagambo aboneka muri Yobu 23 umurongo w'10. Intego ndayibabwira maze gusoma. Haranditswe ngo, ariko izi nzira nyuramo nimara kungerageza nzavamo meze nk'izahabu. Kirenge cyanjye cyashikamye mu ntambwe zayo, inzira yawe narayikomeje sinateshuka. Ntabwo nasubiye inyuma ngo mve mu mategeko yategetse, ndetse amagambo yo mu kanwa kawe yambereye ubutunzi bundutira ibyo kurya binkwiriye. Reka dusoze dusoma muri Yeremiya igice cyaho cya 29 umurongo waho wa 11. Yeremiya 29 umurongo wa 11. Ni amagambo muzi mukunda, ngira ngo twongere tuganireho. Yeremiya 29 umurongo wa 11 hari amagambo avuga ngo, amagambo nkunda cyane kandi nawe urayakunda ndabizi. Aravuga ngo, erega nzi ibyo nibwira nzabagirira, ni amahoro si bibi, kugira ngo mbareme umutima w'ibyo muzabona hanyuma, ni Uwiteka avuga. Muri aya magambo dusomye ndagira ngo tuganire ku ntego ivuga ngo umugambi mwiza w'Imana mu nzira zitagororotse. Umugambi mwiza w'Imana mu nzira zitagororotse. Imana ifite umugambi mwiza. Nje kubwira abantu bose bateze amatwi ubu butumwa bwiza ko Imana bafiteho umugambi mwiza. Imana muhuye uyu mwanya mugahura nayo akubwira ngo ibyo nibwira nzakugirira ni amahoro si bibi. Ntabwo Imana ijya ipangira abana b'abantu ibibi, oya. Imana ibagambiriyeho ibintu byiza. Ariko inzira iza
izazana, Imana izacamo ikuzaniye ibyo byiza. Hari igihe Imana ishobora guca mu nzira zifite amakorosi menshi iza kugusohozaho ibyiza igufiteho. Reka yenda mbivuge mu buryo bwumvikana. Wowe muri ibi byiza Imana igufiteho izagusohoreza, ushobora kuzajya kubigeraho uciye mu makorosi menshi, ukajya ubona inzira Imana irimo ikunyuzamo ishobora kuba ari inzira itari nziza. Ariko reka mubwire, upfa kuba uri kumwe n'Imana, ubundi inzira Imana izakunyuza ishobora kuba itagororotse, ariko ntikizabuza umugambi w'Imana gusohora. Reka nifashishe amagambo ari muri mu buhanuzi bwa Yesaya 45. Ndavuga mu amagambo imirongo nkine, ndayivuga ntanasomye. Amagambo hari ndayazi, aravuga ngo ibi ni byo Uwiteka abwira Kuro, uwo yimikishije amavuta akamufata ukuboko kw'iburyo akamuneshereza amahanga ari imbere ye. Umurongo wa kabiri aravuga ngo nzakujya imbere ahataringaniye ntaringanize, nzamenagura inzugi z'imiringa, ibihindizo by'ibyuma nzabicamo kabiri, nzaguha ubutunzi buri ahantu hiherereye, nzaguha ubutunzi buri ahantu hiherereye. Ku murongo wa 4 ndashaka kuwutindaho, ariko amagambo makeya mvuze, uhasomye wabona ayo magambo mvuze ko ari muri iyo mirongo mvuze. Rero uyu muntu witwa Kuro ntariho, ni wowe uriho uyu munsi, washyira izina ryawe, Imana izakujya imbere. Urumva ni inzira zica ahantu hataringaniye, ahantu hadashije, ahantu hagoye, ariko ntibibuza umugambi w'Imana gusohora. Ntabwo bibuza umugambi mwiza w'Imana gusohora ku buzima bwawe. Reka mvuge abantu nka 3 Imana yanyurije mu nzira zisa naho zigoye, ariko Imana ibasohozaho umugambi wayo mwiza cyane. Uwa mbere nateguye ni umudamu witwa Leya. Leya ni umwana wa Isaka. Leya ni umwana w'umugabo witwa Labani. Ahubwo uwo Isaka ni sebukwe. Ni sebukwe kuko ni se wa Yakobo. Yakobo yavukanye n'uwitwa Esawu, hanyuma igihe kiza kugera ahungira mu gihugu uyu Labani yaratuyemo kwa nyirarume, aza kumushyingira abakobwa babiri. Ariko mu bakobwa yari afite harimo uwitwa Leya imfura, akagira n'uwitwa Rasheli wari murumuna wa Leya. Rasheli yari mwiza cyane cyane cyane, Leya ariko ntabwo yari mwiza. Aho harimo akandi kantu, umuntu utari mwiza udafite isura nziza, ese Imana yamuha umugisha? Urumva yavutse yisanga adasa n'abandi. Cyo nta kintu wabyongeraho, nta kintu wabikoraho. Ushobora kwisanga waravutse uri mugufi rwose, ubugufi bwawe bukagucumuza, ukajya ugenda wicira urubanza ugenda. Ariko reka nkubwire, nubwo waba uri mugufi, ntabwo umugisha w'Imana Imana iwuha barebare gusa, ishobora no kuguha uri nyangufi. Ngo yisanze yavutse ngo afite amaso y'imirari gusa. Ako kantu imirari ubwacyo cyaramukomeretsaga. Ashobora kuba yarirebaga muri miriwari akitokesha, tabazimu toka. Kubera iki? Ararebye yisanze afite amaso atari meza. Icyo rero cyari gikomere kuri we, yarazi ko afite icyo gikomere. Ariko ikintu gikomeye ni ukugira umuntu ubikuziza, ubikurenganyiriza. Yaje rero yaje guhura n'igikomere kuko Yakobo yakunze murumuna we. Abantu bakamwanga, abantu bahora basenga ngo Imana ibakureho icyangiro. Ntekereza ko yarabisengeye, birashoboka. Ntabwo Bibiri bivuga, ariko birumvikana. Abantu abasore benshi, abakobwa benshi babwira Imana ngo Mana nkuraho icyangiro. Nawe yari afite icyangiro. Kubera iki? Yavutse yisanga areba nabi. Ariko ntabwo byabuze umugambi w'Imana gusohora. Ibintu by'abantu bibwira byanditse muri Yesaya 55. Ngerega ibyo mwibwira si byo nibwira, ngo kandi inzira zanjye si zimwe n'izanyu, nk'uko ijuru risumba isi niko inzira zanjye zisumba izanyu. Imana ifite inzira nyinshi, kandi ntishobora, ntabwo kuba Imana yagucisha mu nzira ubona zitari nziza,
ntabwo bibuza umugambi w'Imana gusohora kandi mwiza. Kuba yarabyiziho ko hari iby'Imana yamwimye, icyo ubwacyo cyari igikomere. Ariko noneho kubona izindi mbaraga ziturutse hanze zije kugukomeretsa zikuziza icyo utahisemo. Urumva abasore benshi baramukwepaga bakamuhunga. Gukwepa ni igiswahili. Baramuhungaga bakamuhunga. Hanyuma rero Yakobo akunda Rasheli, aramukunda cyane, ajya kubwira papa wa Rasheli, Labani, aramubwira ati nakunze umukobwa wawe, ndashaka kuzamushyingira. Umugabo aramubwira ati rwose wowe uhamya ngo wenda buzi kumuguha biruta kumuha abandi, zamuguha. Amuha imyaka 7 yo kumukorera. Umuhungu arakora arapagasa ashaka inkwano, 7 irashira. Noneho igihe cyo gukora ubukwe yasohoye invitation abantu bose, umugabo witwa Labani Imana imucamo. Aravuga ati ariko ubundi umwana wanjye karije bamwibyariye, aya mahirwe ko ngiye kuyamuha. Ise arabipanga neza, aravuga ati amahirwe ntabwo ari buce ku mwana wanjye w'imfura, ndamuzi naramwibyariye, aya mahirwe ndayamuhaye. Ngo ahita atumira abantu, hanyuma ninjoro baheka umugeni. Sinzi impamvu yamuhetse ninjoro. Ngo aramujyana neza, amujyana mu rugo kwa Yakobo. Yakobo aryamana nawe ijoro ryose, yasobanukiwe mu gitondo katari Rasheli. Ahita azana ikintu cy'intambara, arahaguruka aravuga ati ndagusubiza kwa so, haguruka musubize kwa so. Ariko ngo aragenda ajya kubwira se, aramubwira ati sebukwe, aramubwira ati ibintu wankoreye wampangitse. Sebukwe aramubwira ati rero wowe ntabwo uzi amateka yacu, ntabwo uzi umuco wacu, kirazira kikaziririzwa niba utaranabajije abakuru, ntabwo bibaho ko twashyingira umutoya umukuru ahari. Ariko niba ushaka uriya Rasheli, ongera ukora imyaka 7 nzamuguha. Ngo arabikora. Ndashaka kubabwira rero ko uyu mukobwa cyangwa se uyu mudamu witwa Leya, Imana yamunyujije mu nzira itagororotse. Cya mbere nta sura, cya kabiri aranzwe. Yakobo rero yamukoreye ikintu gikomeye cyo kumubabaza, yaramwanze biragaragara, kuko ijoro rya mbere babanye ijoro rimwe, undi munsi aragenda abwira sebukwe aravuga ati twara umukobwa we simushaka. Undi ati no, mwarabanye n'umugore wawe, bana nawe. Barabana rero, amukorera ikintu cyitwa kumuhima, kumubabaza. Aramubabaza, aramwanga. Reka mbabwire ko iyi nzira, ini nzira nita inzira yo kwangwa. Ni inzira yo kwangwa. Hari abantu bangwa, bakangwa nabo n'ababashatse. Ugasanga ni umugabo yanzwe n'umugore we, cyangwa se n'umugore wanzwe n'umugabo, birababaza. Ariko ntibyigeze bibuza umugambi w'Imana gusohora. Hari n'abangwa n'abantu, abantu bakamwanga gusa. Ikiraro Imana yakoze niki? Imana yaragiye ngo ifungura inda ya Leya, imuha umugisha ku rwego rukomeye. Iravuga ngo ngiye kuguha umugisha, bazakwemera. Buriya reka nkubwire, nubona uri muca mu bihe bikomeye, bana n'Imana uyisabe ikintu gituma ukuboko kwayo kwiza kuba kuri wowe. Ubundi abantu bo baraza, y'Imana iri kumwe nawe, abantu baraza uko byagenda kose. Ngo ahita asama inda. Yakobo yazaga gutera inda gusa, ubundi akigira kwa Rasheli. Ariko Imana ngo iba ifunze Rasheli, iramufungira, irangije ifungura kuri uriya muntu ufite ibikomere, imuvura ibikomere. Inda ya mbere abyara umuhungu witwa Rubeni. Imana imuha umuhungu. Muri Isirayeli kubona umuhungu cyabaga ari umugisha urenze cyane. Abana bose n'abana, ariko kubyara umuhungu muri Isirayeli yari amakuru meza, yari inkuru nziza. Amwita izina Rubeni. Rubeni bisobanura ngo Imana ibonye umubabaro wanjye. Imana ibonye umubabaro wanjye. Imana yarawubonye. Imana yabonye umubabaro wanjye. Aravuga ngo Imana yabonye umubabaro wanjye. Amwita Rubeni. Rubeni Imana ibitanze igisubizo gikomeye kwa Leya. Imuvura igikomere, imuha Rubeni. Nje kubwira abantu bakomeretse, bafite ibibakomeretsa, Imana nibahe Rubeni. Ku murongo
wa 32 w'Itangiriro igice cya 29 aravuga ngo Leya asaminda abyara umuhungu amwita Rubeni ati nuko Uwiteka yabonye umubabaro wanjye none umugabo wanjye azankunda. Imana imuhi ikivura igikomere imuha Rubeni. Abantu bakomeretse banzwe nibahe Rubeni bayakobo bazaza. Imana niguha Rubeni abantu bazavuga bati Imana ishimwe. Ntabwo yarebye imirari ntiyanze ko uri mfite imirari ahubwo iguhaye Rubeni. Yibwira ko Yakobo azaza ariko Yakobo yari yarafatiyeho mu kumwanga, yari yaranze uriya mugore urwego rukomeye. Ngo nyuma arongera araza aza mu rugo amutera indinda abyara umuhungu wa kabiri witwa Simiyoni. Simiyoni bivuze ngo Imana yumvise umubabaro wanjye. Imana ishimwe. Muri ibyo yaravuze ngo imibabaro yanjye yose ni kwa yizi ahinduriye mibabaro ngwanezeze. Imana ishimwe kuko yumva amasengesho. Imana ishimwe cyane. Imana ihindura imibabaro kuyigira umunezero. Imuha Simiyoni aravuga ngo Imana yabonye, Imana yumvise umubabaro wanjye. Rubeni Imana yarimo ivura uriya mudamu igikomere, irangije imuha Simiyoni aravuga ngo Imana yumvise umubabaro wanjye. Rubeni nuvuga ngo Imana yarebye, Simiyoni nuvuga ngo Imana yumvise. Ariko yibwira ko Yakobo hari icyo biri mukoreho, yari yaramaze kumaramaza kuzababaza uriya mugore, ariko hari Imana nayo yamaramaje kukunezeza. Nje kubwira abantu banzwe kubera impamvu batazi, ukaba uri muca mu bihe byo kwangwa utazi impamvu. Hari Imana yiteguye kugukunda. Haleluya. Imana ifite urukundo rukomeye. Imana ntabwo abantu bazi Imana. Imana ifite ibisubizo byakumara umubabaro ku rwego ruri hejuru. Imana yaguha Simiyoni. Imana yumvise umubabaro wanjye. Niko yavuze ngo Imana yumvise umubabaro wanjye. Rubeni Imana yabonye. Haleluya. Imana yarabibonye. Imana yarabyumvise. Ibyo abantu bakuvuga, ibyo abantu bagenda bavuga, Imana izaguha Simiyoni. Haleluya. Noneho yibwira ko biri bwemeze Yakobo, ariko Yakobo yari umugabo mubi. Yakobo buriya yari umugabo mubi. Buriya Yakobo njya mubona abanyarwanda bamwe, hari abanyarwanda bamwe bateye neza nka Yakobo, ariko n'abana babo bameze abana ba Yakobo bundi n'Abisirayeli. Buriya Abisirayeli ari njya mbareba nkabona Abisirayeli imiterere yabo twenda gusa n'abanyarwanda. Kubera iyihe mpamvu? Ubundi mu muco w'abanyarwanda kera, ubu ngubu bisa naho byahindutse kubera ubukristo n'ubuyobozi bwagize uruhare. Ariko ubundi abanyarwanda baraharikaga, wasanga umugabo afite abagore 8 cyangwa se 12 cyangwa se nk'aba Yakobo. Yakobo yari afite 4. none no kwiza urukundo muri aba bagore byaramunaniye. Abana be rero basoro mu rubuto rubi mu muryango, kuko Yakobo yikundira gumwe. Ntabwo bafata urukundo ngo urunyanyagize mu bagore 10 nabangahe, bagore 4 bizakunde. Niyo mpamvu umugore ugomba gukunda umwe. Yakobo rero yakunze benshi. Noneho urwo rukundo ruke rwahise rwinjira mu bana be. Baravuga ati nta n'urukundo ruke rubaho, ubwo nta n'urwo yari afite. Abana rero bakangana. Abana ba Isirayeli baranganaga ku buryo bajugunyana mu byobo. Njya mbibona no muri aka karere no mu Rwanda, uretse ko abantu burya bose ni bamwe, ariko amateka y'Abisirayeli njya nyigiraho. Noneho yibwira ko Yakobo azagaruka. Imana iravuga iti reka nzamwemeza azaza, nzagukorera ikintu wa mugore we mirari Leya, nzakumara umubabaro. Bibiliya ivuga ngo niyo yadukomerekeje, ngo Imana niyo yagukomerekeje ni nayo izakomora. Imana izahukomeretse izakomora. Ngiye ibintu mbabwira ntabwo nabazana ibintu byo gutubura, ndababwira ijambo ry'Imana ko gihamagara Imana yanantumye ngo nkubwire ngo izakomora. Byizere Imana izakomora ku rwego rukomeye. Hanyuma Bibiliya itubwira ko Yakobo yongeye amutera inda atanabishaka. Nindi zaba atabishaka, ariko Imana ibishaka. Ariko Imana nishimwe. Haleluya. Imana nishimwe. Agezeyo ahita abyara umwana wa gatatu witwa Lewi. Kandi n'abana b'amateka bakomeye. Lewi niwe ukomokwaho abatambyi. Imana iravuga iti nkuhaye umutambyi, nkuhaye abatambyi iteka ryose. Abyawe nande na wa mudamu banze, wa mugore bahimbye amazina.
ariko Imana ahita avuga ngo noneho sasa ikice cya gatatu Imana itumye agatoki ku kandi n'umugabo wanjye. Rero bisobanura gufatana. Aravuga ati Imana yongeye kudukorera mariage nshya, je n'umugabo wanjye tuzafatana agatoki ku kandi kuko iduhaye umwana wa gatatu. Yibwira ko Yakobo hari icyo bari bumubwire, akomeza kumwanga, ariko akaseyo yongera ngo amutera inda, abyara uwo bita Yuda. Yuda umwana wa kane. Yuda bisobanura gushima Imana. Imana imuremera amashimwe, aravuga ati noneho ndashima Imana, noneho ndashima Imana. Ariko reka mbabwira amakuru meza, uyu niwe ukomokwamo intare yo mu muryango wa Yuda. Mu rwango mukujugunya Leya aba nyirakuruza, aba umumama uzakomokwamo na Kristo. Erega Yesu buriya nibakwanga burya Yesu niho yibera, kuko nawe baramwanze. Noneho rero ni nacyo niho akomoka mu bantu banzwe. Reka nkubwira aho byanditse, ndakubwira ibisa nabyo. Abaheburayo 2:18 aravuga ngo ubwo yababajwe no kugeragezwa abasha gutabara abageragezwa bose. Yuda niwe ukomokwamo n'umuryango, niwe ntare yo mu muryango wa Yuda n'igihisi cya Dawidi. Urumva itaramuvuye igikomere. Arongera abyara undi mwana witwa Isakari. Isakari bisobanura ko Imana imuhaye impano, Imana imuhaye umunezero. Aravuga ati Imana imfungiye kado, Imana ingiriye neza. Isakari, Imana imuha Isakari, umwana wa gatanu. Uyu mugore yabyaye abana batandatu, yaje kubyara n'uwitwa Zabuloni. Hagati ya Nafutali na Zabuloni niho Kristo yatangiriye ivugabutumwa. Mu mibabaro, mu bibazo, Imana izamuramo ivugabutumwa. Zabuloni niho Yesu yatangiriye ivugabutumwa. Mu magambo makeya ntavuze ibintu byinshi, ubutumwa bwatangiriye kuri uriya mama wabyaye kwa Zabuloni, abyarana Yuda, abyarana bariya bose nababwiye. Rero ndagira ngo mbabwire ko Imana yaciye mu nzira zigoramye, yanyuze muri ziriya nzira zisa naho zitagororotse, ariko isohozamo umugambi w'Imana. Rero ndagira ngo mbwire ngo inzira uri mucamo, niko Yobu yavuze, yaravuze ngo izi nzira nyuramo Imana iri kuzibona, nimvamo nzavamo meze nk'izahabu. Isakari bisobanura ibihembo, ngo Imana impaye ibihembo. Byanditse mu Itangiriro 30:18. Leya aravuga ati Imana impaye ibihembo kuko amwita Isakari. Leya aravuga ati Imana impaye ibihembo. Imuha ibihembo, arabyivugira na Zabuloni. Zabuloni bisobanura impano. Ndagira ngo mbabwire undi rero, uyu nguyu umuntu yamuvuga Mana yanjye, namuvuga ariko Imana niguha ibihembo, Imana nikumvire, Imana nirebe imibabaro yawe, Imana nigukorera ibintu byose, Imana nikuremera amashimwe, kandi nubwo ubona uri muca muri izo nzira ibibuza Imana kurema ibyo bintu nkubwiye. Mbabwire wa kabiri waciye mu nzira zigoye ariko Imana ikamusubiza. Ni benshi muri Bibiliya. Uze gusoma mu Baheburayo 11, intwari zo kwizera zose nta wanyuze mu nzira ya kaburimbo. Byari ibihe bikomeye mu myobo, mu magereza, mu miriro yaka Saduraka, Meshaki na Abedenego, ariko Imana ikazamo. Mu miriro Imana izamo, igurumana benyegeje karindwi Imana ibiraho. Nubona isi irimo yenyegeza, jya umenya ko Yesu ari aho, ntiyagusiga. Ntabwo bibaho. Reka nivugire uwitwa Joshua mwene Nuni, umugabo wahuye n'ibigeragezo bikomeye. Yosuwa ni umufasha wa Mose, ari mu bagabo bavuye mu gihugu cy'Egiputa. Niwe wajyanye Abisirayeli mu gihugu cy'i Kanani. Yinjiyeyo ate? Yinjiyeyo mu nzira zigoramye ziteye ubwoba. Bibiliya iravuga ngo mu gice cya mbere cya Yosuwa, Imana ijya guhagurutsa Yosuwa yamuhaye amatangazo. Kuko Mose yarapfuye, amaze gupfa Imana iramusanga iramubwira ngo umugaragu wanjye Mose yarapfuye. None haguruka wambukane na bano bantu
kino gihugu ruriya ruzi rwa Yorodani mujye mu gihugu mbahaye. Nta muntu n'umwe uzaguhagarara imbere. Reka mbabwire iyi nzira ni inzira mbi cyane. Ni inzira Imana ntizayigucisha. Yosuwa Imana yamucishije mu nzira yo gupfusha. Yapfushije amaboko ye. Buriya gupfusha Mose ni ikintu gikomeye. Umuntu apfusha umwana w'amezi akabirwara yakuyemo inda. Icyo gikomere ntazagikire. Umuntu ashobora gupfusha uruhinja akababara. Umuntu apfusha umukecuru utakibona akabirwara. Reba gupfusha Mose. Gupfusha Mose ntabwo ari ikintu cyoroshye. Mose uvugana n'inyanja mukabona inzira. Mose ubwira ubutayu akavuga ngo dudubiza ndagutegetse zana amazi akaza. Mose ubwira Imana songa ubugaruzane manu. Imana ikajya mu gikoni gasonga ikazana manu Abisirayeli bakarya. Mose ni umuntu urenze. Mose urambura ibiganza abamareki bagatsindwa burundu. Yari igisubizo kuri Isirayeli ku rwego rurenze. Rero gupfusha Mose, umugabo Imana yahishuriye yahaye yerekwa vision ya Kanani. Niwe wari uyifite yayerekewe mu masengesho ibice bitatu byo kuva. Noneho rero kuba Yosuwa apfushije Mose byari gutuma asubira mu Egiputa. Icyo ni ikintu gikomeye. Ariko Imana iramubwira ngo nubwo Mose yapfuye haguruka. Nje kubwira abantu bapfushije. Haguruka, Imana ikomeje umugambi wayo. Ushobora gupfusha sinzi ibyo wapfusha. Reka tureka abantu tuvuge n'ibintu. Ushobora gupfusha business, ushobora gupfusha ibintu wari wiringiye, ushobora gupfusha. Hari ibintu bipfa. Ariko Imana iruta ibintu. Imana iruta abantu. Imana iruta byose. Imana ibwira Yosuwa ngo haguruka, uhaguruke kandi ndaguhagurukije nduwiteka Imana nyuma yo gupfusha no gupfusha. Haguruka. Ariko reka mbabwire n'ibindi yari yapfushije. Yapfushije abasaza. Niba hari ikintu cy'ibintu gupfusha abasaza. Buriya mu Rwanda rwahuye n'akaga gakomeye. Uzi ko hari abantu babura abantu bajya kubasabira agakodesha umusaza. Biremewe cyane ko hari abantu babazi kuvuga. Ntabwo mbyanga sinabyanga, ariko mu muco mu by'ukuri biriya bintu ntabwo bikwiriye. Ubu ni nta muntu ukwiye gukodesha umusaza. Umuntu akwiye kuba afite umusaza, afite se wabo, afite. Ariko hari umuntu wibura akaba ninde senza singira data, singira data wacu, singira ahubwo agashaka uwakodesha kanamubura. Yosuwa rero we yapfushije abasaza bose, abantu bose bari baravuye mu gihugu cya Egiputa. Bose bari barapfuye bose uretse umuntu umwe witwa Karebu gusa. Ibyo si ibihe bikomeye. Kubura ugisha inama. Buriya niyo mpamvu n'ingo nyinshi zisenyuka. Usanga abasaza barabaye bake. N'abariho urumva ntabwo biba byoroshye. Ariko Imana ibwira Yosuwa iramubwira ngo haguruka. Yosuwa niwe wahiritse Yeriko arayikubita. Reka mbabwire ibintu byari gutuma Yosuwa asubira inyuma. Ananirwa gukomeza. Icyambere kuba yarapfushije Mose. Icyo ngicyo cyatuma wiruka ugasara ukagenda wiruka mu muhanda uvuga uti ndapfuye, kandi abantu bakaba babibona koko kuba bapfushije Mose. Cya kabiri gupfusha abantu bakuru bose. Cya gatatu kuba nta musozi n'umwe Mose yari yaramuhaye mu misozi Imana yari yabwiye Abisirayeli. Nta musozi Mose yafashe, ahubwo yamusize mu butayu bari hafi kugera mu gihugu. Ikindi cya kane kuba yari afite utwana gusa turi under 20 munsi ya 20 gusa. Utwo n'utwana ubundi dukeneye guhekwa. N'utwana abana bataramenya, bakiri abana bakiri mu rugo batarashaka. Imana nibo yamuhaye rero batahagurukana n'uru rubyiruko mwinjira mu gihugu kandi nzabana namwe. Ibyo ni ibintu bikomeye cyane byari gutuma Yosuwa atagira gute adakomeza. Kandi imbere ye hari imisozi miremire ikomeye cyane za Yeriko, za Ai, za Hermoni, imisozi ikomeye yari abanaki bakomeye bitwa ba Aruba n'abandi. Ariko Imana iramubwira ngo haguruka. Reka mbabwire ibintu nka bitatu byamushoboje. Cyambere yizeye Imana kuruta kwizera abantu. Ntukarogwe muri iyi si, ntukareke Imana yawe mu makuba no mu byago. Kurikira umwami Yesu buri munsi aguha kunesha byose.
buri munsi aguha kunesha byose. Hari abantu ngo bari kwivumbura ngo Imana barayiretse ngo kubera ibyo babona ngo ibintu ngo birabishye ngo amatorero ngo arabishye. Umuririmbyi yaravuze ngo ntukarogwe, ntukareke Imana yawe. Imana nta dini igira. Imana ntabwo ari inyedini. Abanyamadini baba babi ariko Imana ntigiba mbi. Imana nta dini igira. Yesu, icyo nkundira Yesu ntabwo yigeze ashinga idini. Nta dini na rimwe yashinze. Bishatse kuvuga ngo nubona idini ryakuberera ibi jya ukomeza ubane na Yesu ni mwiza. Mwanditsi w'Abaheburayo yaravuze ngo dutumbira Yesu wenyine, ntabwo ari ugutumbira abihaye Imana abanyamadini. Jya utumbira Yesu wenyine, yabiciyemo neza, azagushoboza. Yesu rero ngo yari yizeye Imana kuruta ibindi byose, nubwo Mose apfuye ariko ndizera Imana. Ikindi cya kabiri ngo yizeye ko amasezerano yose Imana yahaye Isirayeli n'abasekuruza bose araye mu kwizera. Amasezerano yose kamuririmbira akaririmba, amasezerano yose uko Imana niyatanga yakomejwe n'amaraso y'umwami wacu Yesu. Isi nibizavaho ijuru rikavaho, uwizera azabona ayo masezerano. Hari indirimbo korali igiririmba naho dusengera, korali Agape mu Giswahili, yaravuga ngo ahadi za Mungu zimesimama imara, ukiamini utaziona. Mungu si mtu ili aseme uongo, si mwanadamu ili ajute. Ahadi za Mungu ni kweli zasimama ya. Watu wanaposema kwamba haiwezekani, Mungu anatenda. Reka mubwire mu Kinyarwanda ngo amasezerano y'Imana arahagaze, ngo ni wizera uzayabona. Mungu si mtu ili aseme uongo, si mwanadamu ili ajute. Imana si umuntu ngo ibeshye, si umwana w'umuntu ngo yicuze. Aravuga ngo ahadi za Mungu zimesimama imara, ukiamini utaziona. Amasezerano y'Imana ahagaze yemye, ni wizera uzayabona. Aravuga ngo ahadi, ngo nukuvuga ngo amasezerano za Mungu y'Imana amesimama ya arahagaze ya. Watu wanaposema kwamba haiwezekani, Mungu anatenda. Iyo abantu bavuze ngo ntibishoboka, Imana nibwo ikora. Haleluya. Imana nibwo ikora. Imana nibwo ikora. Reka mbabwire, abikanani bamaze kumva ko Mose yapfuye baravuze ngo birarangiye, Abisirayeli baratsinzwe. Ariko Abisirayeli bari batsinze kuko Imana iruta Mose. Mu gice cya gatanu cha Yosuwa uze kwasoma murongo wa 13, haje umugabo ukomeye cyane uruta Mose. Mu gice cya Yosuwa uriya yitwa Kristo. Kira gice cya gatanu niwe mugaba w'ingabo z'Uwiteka. Mu ntambara ndasana n'umwanzi, mfite umugaba n'umwami Yesu, nituba hamwe nzahoranesha. Mu ntambara ndasana n'ibyaha, mfite umugaba n'umwami Yesu, nituba hamwe nzahoranesha. Umwanzi wacu ni Satani. Nituba hamwe na Yesu tutashinda, tuzatsinda. Yeriko tuzayihirika. Iminota ntabwo iri kunkundira, ndagira ngo ndekera hangaha. Uyu mugabo witwa Yosuwa yahuye n'inzira igoye. Ari wowe ntabwo wagerayo, ntabwo wabishobora. Reka. None se ibintu binanije abantu nibiki? No gupfusha. Yenda arabagabo bapfushije abagore, bumva biragoye, baraparika baravuga ati none uyu musaraba wose nzabushobora. Hari abagore bapfushije abagabo, hari abana bapfushije ababyeyi, hari ababyeyi bapfushije abana, hari abantu bapfushije business, hari abantu bapfushije inshuti, hari abantu bapfushije bamera nk'abacanganyikiwe. Ariko reka mubwire, ikintu cyashoboze Yosuwa nuko amasezerano yose Imana yasezeranije basekuruza yayagizaye mu kwizera. Yanditse muri Yosuwa igice cya mbere uzi kwasoma. Yaramubwiye ngo nkuko nabanaga na Mose niko nzabana nawe, sinzagusiga kandi sinzaguhana. Yanditse no mu Baheburayo 13 murongo wa 5 n'uwa 6 uze kwasoma. Aravuga ngo kuko ubwayo yavuze iti sinzagusiga sinzaguhana, niko yavuze. Genda kubwira ibintu byanditswe rega, ndakubwira ubuhanuzi. Uwanyuma
wahuye n'inzira mbi cyane. Ni umugabo witwa Yefuta, aboneka mu gitabo cy'abacamanza. Ngo inama yarateranye y'umuryango, baravuga bati turakwirukana muri uyu muryango, nta munani tuguha, nta sambu, nta kintu icyo ari cyo cyose, wowe uri umwana wa maraya. Nawe ngo yazize ko muzi kuko niba ari umwana wa maraya akaba yenda se wabo bana ari we wamuteye inda, baramwirukana ngo ajye. Ariko Yefuta baravuga, bakora inama, barandika, barasinya, baravuga Yefuta nta kintu uzabona muri uru rugo. Yefuta nawe aravuga ati nanjye nzakibona mu izina rya Yesu. Ngo aragenda ajya gushaka Imana, ngo ashaka Imana, agira imbaraga, agira amaboko. Hanyuma aba bahungu b'ibisambo bashaka kurya utuntu tw'utubanza n'inzu, ibisambo byabayeho kuva kera. N'abana ba Yakobo buriya bari ibisambo. Uzi ko bari impamba Yosefu yazanye bakamujugunya mu cyobo bamaze kurya impamba ye. Hari abantu bikundira impamba kuruta abantu, akarya impamba zawe zose yamara kubona zimaze kujugunya mu mwobo. Noneho rero bariya bagabo bene wabo na Yefuta ngo bakora inama, avuga ati va hano. Ngo arangije aragenda, ngo ajya gushaka imbaraga, ashaka amavuta, ashaka ibihe byiza. Niba kwirukana ajya gushaka imbaraga, ajya gushaka ibihe, bazagukenera. Ko buriya gahunda ni ukurya impamba, iyo bayimaze barakenera uwayibazaniraga. Noneho ntabwo se muzi Yosefu na bene se baje kumukenera, impamba yari yashize, bajya guhaha. Buriya abapagani abantu babi. Reka sinayo ntego yenda nateguye, ariko reka nivugire kuri Yefuta. Ngo baza guhura n'intambara baratsindwa, ariko ngo bamenya ko Yefuta yari umurwanyi, yari azi kurwana neza. Urwana intambara nziza, Kristo n'imbaraga zawe, fata ubugingo aguhaye ngo buguheshe ibyishimo. Fata ubugingo aguhaye ngo buguheshe ibyishimo, bazakugarukira ntuzabagarukira, ko byanditse muri Yeremiya. Hanyuma rero ngo bakora inama, baravuga bati turatewe kandi dufite ibibazo, ariko tuzi ko uri umurwanyi, Imana ibana nawe. None ngwino. Baravuga ati ni amasezerano nk'abayobora. Baravuga ati se n'ubundi ko abanyamahanga bagiye kutuyobora, ngwino utuyobore. Imana ishimwe, haleluya haleluya. Yefuta araza aba umucamanza wa Isirayeli, umucamanza wa Isirayeli. Ariko yaraciye inzira yo kwangwa no kumwirukana. Yo ni inzira. Reka rero nsoze, ariko bababwira indi mwera. Ariko reka mbabwire umurongo wa Bibiliya basi mbari wansoreza. Yobu 42:2. Nzi ko ushobora byose kandi nta kibasha kurogoya umugambi wawe. Imana ishimwe. Inzira igoramye ntago bibuza Imana. Imana izi gukata amakorosi. Ushobora kuba wowe uri mu modoka Imana itwaye, ukajya ubona ikata amakorosi, ikata ko bitino turashira turapfuye. Aya da, Imana iba yabonye iherezo. Ushobora kuba uri mu ikipe iri kumwe na Yesu, ukagira ngo uri butsindwe. Reka da, Yesu ntajya atsira, kuko Yesu aza gukina afite igikombe, ariko akakiguhisha. Yesu azana na ekipe ye bafite igikombe, kubera ko aza yazanye igikombe, ariko akakiduhisha, tugakina tuzi ko nta gikombe gihari, kumbe twaragitsindiye kera. Igikombe ni icyacu. Wa mukobwa we, igikombe ni icyacu mu izina rya Yesu. Komeza wowe wirinde gusa. Wa musore we, ni icyacu. Komeza ubane n'Imana. Komeza usenga Imana, guma mu masengesho, nta bwiza kwirengagiza aho yaye. Fukamira uyisenge, uyibwira ibyawe byose, izasubiza amasengesho. Igikombe ni icyacu. Igikombe ni icyacu, nubwo wagihishwe, ariko ni icyacu. Komeza wige muri kaminuza, igikombe ni icyacu. Komeza wubaha Imana, igikombe ni icyacu. Kandekere aho ngaho numva nahanura, ariko Imana ikomeze ibaha umugisha. Abasaza buryo iyo duhanura, dushobora guhanura amapaje menshi. Murabizi ko umukozi w'Imana Yohana, wa undi wabaga mu gituza cya Yesu, yahanuye amapaje menshi, ibice 22. Urero ubu nahanura 22 rwose, ariko reka ndekeraho, zahanura n'ubutaha. Izo nzira uri mucamo, komeza wubaha Imana. Yobo yaravuze ngo izi nzira iri kuzireba, irimo irazireba, nzavamo, nze kuganira kuzavamo. Reka dusenge. Birashoboka ko utarakizwa ha Yesu Kristo ubugingo bwawe. Imana igufiteho umugambi mwiza. Ko aya magambo yabwiye abantu bameze nabi bapagani, bari Babuloni. Ushobora kuba uri Babuloni, Imana iracyagufiteho umugambi mwiza. Ari ayo muri Yeremiya 29:11. Ushobora kuba warakijwe umeze nka Yosuwa, ubona Mose yapfuye. Komeza wizera Imana. Ushobora kuba umeze nk'uriya mama wifitiye imirari, ufite ibyo wakuziza utahisemo.
bana na Yesu n'umugabo mwiza, umugabo nanjye ndamwemera. Mana data wa twese uri mu ijuru, turagushimira kuri Imana yacu, kandi umugambi wawe ni mwiza cyane ku bakobwa, ku basore, ku bagabo, ku badamu, abakecuru n'abasaza. Ukomeje umugambi mwiza kabone n'ubw'inzira abantu bari kubona zigoye, ariko ufite umugambi. Umugisha abantu bakurikiza inyigisho, tubyambaje mu izina rya Yesu, amen. Mana bamugisha.